ukazigura wamara kuzigura ubundi bakagwanjiga 10 z'ubuntu zimara ukwezi ukoresha internet kubona umva ko rero muri mango foji ah mata rero kabakozi kosa umusifuzi akamwaye umuhondo mono kabisa imihondo ku ruhande rw'ikipe ya Espoir imaze kuba myinshi maze kuba imihondo itatu niba ntibeshye umuhondo wa Musa Yesenu umuhondo wa Master Mugisha François Master undi ninde bahaye umuhondo na ariko banza n'imihondo ibiri imihondo ibiri imihondo ibiri kabisa ubona ko ikipe ya Espoir irimo iragerageza gukina cyane kugira ngo yitange Musanze yiratuje nk'ikipe iri mu rugo imenyereye kino kibuga bikarangira bakoze amakosa ariko nta kundi bibaho bibaho kabisa Musanze rwose ubona ko abafana babitabiriye abakunzi b'imikino mu Rwanda ni benshi ariko cyane cyane Rayon Sports ahantu yageze abantu babare kufurira ikaraze imbere y'uza mu kipe ya Sports akurayo balo balo ndende Simon Tamara ifata agarimo mu mwirenge arabura rero umunota umwe ngo igice cya mbere kirangire arabura igice arabura umunota umwe igice cya mbere ngo kirangire rero komeza ukoresha mango foji niba uba uyikoresha ugure internet kuri make ubundi karabaye ubundi niba uri umukiriya mushya utaratunga mango foji ubundi baguhe simukadi y'ubuntu ishami rya mango foji y'ahari hose riherereye mu gihugu cy'u Rwanda baraguha simukadi y'ubuntu ubundi baguhe na njiga 10 z'ubuntu wowe icyo usabwa ni ukuguriraho njiga cyangwa se megabayiti z'icyatanu ubundi ukabona ibintu byose ku buntu niba ukeneye ubundi busobanuro hamagara 2550 ubundi ubusobanuro bwawe bwose wumva ushaka babukugezeho ubundi ubwo ngubwo uwo murongo ntabwo wishyuzwa urahamagara rwose ntabwo ukatwa amayinite ni uguhamagara ku buntu kabisa arabura rero amasegonda make cyane umusifuzi ngo ahita awuha mu ifirimbi agende abikurikirana ikipe zose ziye mu kiruhuko reka turebe ikipe ya Musanze Musanze ku ruhande rw'ibumoso ganijuri yakurayo baro ganijuri yarawurenza kabisa mu masegonda make cyane rero igice cya mbere kiraza kuba kirangiye bibutse ko biracyari ubusa ku busa biracyari ubusa ku busa kabisa santere akurayo majariwa shot wape umusifuzi rero akaba arimo kureba ku isaha mu kanya gato cyane araza kuba ahushe mu ifirimbi ubundi ni ukudegaja baro ubundi agahita kuwuha mu ifirimbi ndizere ko nta n'ikindi kiraba gisigaye nibyo narimo babwira kabisa yes ibyo rero rero nguwo igice cya mbere kikaba kirangiye ari ubusa ku busa reka rero natwe dufate akaruhuko gato cyane mu kanya tugaruke mu gice cya kabiri reka dufate akaruhuko gato cyane mu gice cya kabiri ubundi namwe mugaruke tugende tubikurikirana gatanu kuri gatanu yo reka ntabwo nza hano reka rari igice cya mbere rero kikaba kirangiye reka dusubire muri mu gice cya kabiri abakinnyi bakaba basubiye mu rwambariro ubundi natwe dusubire mu kanya gato cyane tujye kuba dukuyeho konegisiyo gatoya cyane mu kanya turagaruka asante sana rero turasubire mu kanya gato cyane ntimujye kure tujye kuba dukuyeho konegisiyo turagaruka mu kanya mu gice cya kabiri kigiye gutangira reka mbashimire cyane kuko wowe ubarakanze subscribe ukaba udukurikirana gukomeza kugenda udusapotinga ni inkunga ikomeye cyane ni iby'agaciro tubashimire cyane dusubire mu kanya mu gice cya kabiri reka dukureho konegisi asansana.